Yesu yaducunguraga amaze kuzuka yasubiye mu cyubahiro cye mu ijuru amubeshyere byinshi atakoze kandi we yari umuziranenge ari mu gihe gikomeye. Reka dusoza abategeye amatwi abategeye radiyo ubuntu butangaje amatwi kandi bari bategereje kumva ibyahishuwe iherezo ry'ibyahishuwe ni iherezo jera ni iherezo aya ntekeza ko tumaze iminsi myinshi cyane iri gukabakaba hafi 30 twiga igitabo cya Daniel ndetse n'ikibyahishuwe ku buryo navuga ko dusigaje iminsi ibarwa ku ntoki kuko ntago igera kuri 5 ubwo herabarwa ku ntoki dusigaje uyu munsi wa rendi tukasigaza ejo mardi na mercredi no vendredi ku buryo rero numva kwirabarwa ku ntoki ni iminsi ushyizemo n'uyu munsi ni iminsi 4 kandi ngira ngo hari uyu munsi n'ejo nibwo tuba turi kwibanda mu bice ubundi hari tuzajya mu bisubizo tuzajya kuganira abantu bishima abandi bababara nyine tubisome za message cyane kugira ngo abantu batazagoza message zabo gusa Gerard uri ariko wiriwe ejo ntiwari wabonetse hano sinari nabonetse ariko twuze cya 19 cyabonetse nk'ibintu cya 20 cyabonetse nk'ibintu bisa nkaho bya abantu bamwe byabatunguye abandi birabashimisha abandi byatunye basuherwa cyane abandi basubira inyuma bega basa nk'abacitse aho bateye amagambo arakomeye nta muntu wayihanganira uko twavuze ariko iki gice narakubwiraga ko kizarikora kirimo ibintu bibiri Gerard bikomeye cyane kirimo ikintu cyitwa imyaka 1000 ariko wenda iyo cyo n'amadini amwe nta kivugaho rumwe wenda nta kibazo ariko ikintu cy'umuzuko kirimo ikintu cyitwa umuzuko umuzuko abantu bafite ukuntu biyumvira umuzuko nyine n'urupfu rwa kabiri ku buryo cyatunguye abantu rero ku buryo ntekereza ko tugiye kubasa nkaho tugiheraho kugira ngo no twivugire ijuru rishya n'isi nshya hari abantu twigeze kuba turi kumwe n'ubundi bagaruka ku iki kintu bavuga bati ntimwacyumvise wumvise ko n'umusore umwe twari duhuriye aha yavugaga ati harimo ikintu cyateye ikibazo ati abavugaga ko muyobya noneho bavuze bati ubundi mwayobeje neza noneho mutabinyuze ku ruhande ni cya kintu twose tuvuga yuko igihe kirisi tazagaragara nk'uwambaye ubusa nibwo mu by'ukuri ibibazo nyine bizarushaho kuvuka ubwo rero dushuhuje wenda abasore ba hano Nyabugogo ubundi barashekeje ndavuga n'abagabo hari muri caguwa reka dusuze abantu bacuza caguwa Nyabugogo barashekeje ntabwo nzi umubare wabo ariko reka nsuze n'abantu b'ahantu bita mu byangabo jera mu majyaruguru mu byangabo hari umuntu wambwiye ati ukabyara unsubiza no mu byangabo muzeri rero abantu mu byangabo ndabashuhuje kandi nawe ndagushuhuje yego okay ubwo wasuzaga n'abantu banyabugo mu isoko yego nababandi mwari kumwe buriya ejo bundi hamwe bavuye twarabasuhuje ejo ahubwo tuza abantu bari burasirazuba za Nyagatare za Kayonza za Kirehe za Rwamagana aho bari hose abari mu burengerazuba bongira ngo abantu bari muri biriya bice byandiza gutyo nabo twabasuhuza zandiza hahandi wa wundi gasasa telefone n'Inyabihu za Nyabihu tusuhuza abantu bari muri kaminuza iruhande na Habineza tumusuhuze Habineza rwose Habineza tumusuhuze cyane na twese na message rwose ni mugoroba ariko nawe turamushuje vraiment nk'umuntu dukurikira okay reka twe gutina dusuhuza abantu ahubwo twibutsa abantu ibi bintu byo mu gice cya 20 biryohe cyane kandi umuntu washaka kubihakana atabona aho bihakanira kuko ntago ari ibintu byapfa guhakanwa uko bigaragara nuko icyo twibutsa abantu nuko imyaka 1000 itangirana nibo rya shitani
ibyo bintu kugira ngo utabyumva Aloyizi dore uko bigenda no gufata iki gice ukagitandukanya n'ibindi bintu bivugwa muri Bibiliya no kuvuga ugifashe ukirengagiza ko ibyanditswe bisobanurwa n'ibindi byanditswe byushobora nyine kuvuga ibyo ushaka ariko igihe ufashe iki gice ukavuga utari kubundi kugira ngo umenye ibivugwamo nifashishe nanone Bibiliya gihita kigufata rwose kikagusubiza inyuma bikagaragara yuko nkuko ubivuze ibi bintu bitangirana n'umusaraba. Shitani rero yaboshywe atangiye abohwa n'umuzuko wa Kristo urupfu rwa Kristo ruramuboha Kristo yazuka tugiye mu ijuru Shitani akababoshye sibyo isigasigaramo intumbi gasigaramwo ibisiga bigasigara birya intumbi kubera yuko isi sigari ubutayo. Hari ikintu burya abantu tuzaza no kubona iby'imiryango 12 y'Abisiraheli tubona n'iby'intumwa 12 hari ibintu Imana yabwiye Abisiraheli bari mu butayo bagiye bari ku Gikanani yababwiye amagambo akomera yabwiye iti muzagenda mupfa urusorongo intumbi zanyu zigwe hano mu butayu ahubwo abazagera mu cyo gihugu sibyo n'abana banyu aho mwavuze ngo bagomba kubimenya ngo niki ikigaragara nuko mu gishushanyo cyari aho ngaho nuko umusaraba warangije ibintu byose ariko twe dusigara muri ubu butayu tubuzereramo kandi urabona ko ntago tubayemo neza nibyo jera ibyo bintu twigeze no kubibwira abantu bavuga bati none se twebwe ko hati ubutayu bimeze bite turavuga tuti n'ubundi niko bigenda urabona hari ikintu nkuko uri kubivuga je sinzi abantu iki kintu bakwiriye kucyumva abantu niba barize igice cya 12 bakacyumva neza bakabona uburyo Kirisitu kirya gice wibuke yuko Aloyizi wenda simbitindaho mbyihutemo kirya gice kivuga iby'umwana umugore wabyaye umwana uwo mwana yarangiza agasahurwa akajyanwa mu ijuru noneho ngo mu ijuru haba intambara marayika Mikayeli n'abamarayika batabara kurwanya cya kiyoka kiracibwa ibyo gice bigahura na Yohana 12 umurongo wa 31 yego byerekana none ibyo bintu twahoze tubiganiraho n'abantu ni ibintu bisobanutse igihe Kristo yazamukaga mu ijuru amaze gutsinda intsinzi ye yajyanye inyoko muntu mu ijuru yose twazunanwe na Kristo Abefeso 2 ubugingo bwacu buhishanwe na Kristo Abakolosayi 1 kuva icyo gihe rero Shitani kuko cya gice ku murongo wa 7 igice cya 12 avuga ngo mu ijuru abintambara Shitani yahise nyina acibwa amanurwa mu isi itarimo ubugingo bw'abantu bivuga ngo ibintu rwose nta bugingo bw'abantu buhari n'impamvu aboshye twayisobanuye nijoro Gerard ntihemerewe gusubira mu ijuru nta cyemerewe kujyayo nkuko mbere y'umusaraba yajyagayo nta bantu kuyobya bagize gute bahari ku buryo twakibuzo nijoro uko abantu nibakora n'ibyaha n'ibyo bakora bajya bamenya ko ari bo babikoze oya ni ibyabo hagati yabo ni ibyabo no mu buryo bareba ibintu ariko Shitani we nta uhari wo kubashuka ahubwo we yabashutse rimwe ku buryo bihagije by'iteka bihagije ku buryo bagenda ibyo bakora ibyo dukora mbega reka nanjye nishyiremo Gerard hari uko twivanamo ukagira ngo twabaye muri ubu buzima turabatagatifashwe ahubwo ibyo dukora tubikora kuko ni ibiturimo ntago ari ibintu twoshywa n'undi muntu urabona nkuko bivuze ikintu cyitwa abantu bumva ngo Satani araboshye nuriya munyururu bakagira ngo hari ubundi buryo bizabaho niba mbako naboshye n'umunyururu wumve ko ari imvugo ya mwuka none nta hantu ari kuvuga ngo aboshye n'umunyururu wumve icyo bisobanuye ngo mu ijuru ntihemereye gusubirayo yarahaciwe bisobanuye ngo mu isi nta muntu wo gushuka ugize gute uhari ibyo rero bisobanuye ngo ni umunyururu umuboshye ubundi oya ubundi abantu bumva yuko ubundi ari nko mu gashu kuko hari ahantu atemerewe kugera hari ahantu atemerewe kugera kandi yakifuje kugera ubundi icyo nicyo bita gashu kandi agashu n'ubundi irindi zina ryako ni umunyururu ubundi abantu yo kugira ngo hari n'ahantu ari afite nk'ikinyururu kimufunze ngo abantu bagiye no mu kinyarwanda ubundi agashu baravuga ngo umuntu ari mu munyururu kandi ntabwo ari uko aba abohesheje koko umunyururu ufatika nuko cyambere nta bantu ashobora kuvugana nabo nta nubwo abashobora kujya aho ashaka kujya nubwo ubundi yaba ataboshye rwose yo kirumvikana cy'imyaka 1000 itangira icyo gihe iki twavuze cyatunga abantu umuzuko Gerard
umuzuko umuzuko hari ikintu abakristo bakunda cyane, abantu bakunda umuzuko cyane, bakunda no kuzazuka. Ariko nibasoma urwa mbere rw'Abakuru 15 bazasanga ikintu Paul avuga gikomeye cyane, ko inyama n'amaraso bidabasha kuraga ubwami bw'Imana, ku buryo asobanura iyo kintu mu rwa mbere rw'Abakuru masoma cyane, ngira ngo ndebe wenda ko hari ukuntu Pawulo yaba anyuranya n'ibyo Yohana ari kwereka hariya. Nsanga ahubwo Yohana Pawulo akura ayo bita gukuragaho ukunyo, sibyo, akerura akavuga ati ariko mereho ku murongo wa 50 wenda oya reka 47 umuntu wa mbere yaturutse mu butaka ari ubutaka, sibyo, uwo muntu wa mbere waturutse mu butaka ari ubutaka na Adamu, kandi uwo nguwo niwe dukomokaho, niwe twebwe, niwe uyu nguyu tugendana, n'abaduteze amatwi bose niwe babona, niwe tugendana. Umuntu wa kabiri yaturutse mu ijuru, pwe nk'uko ubutaka ari niko nawe ubutaka bagize gute, niko nawe ubutaka bari, kandi nk'uko ijuru ari niko n'ab'ijuru bagize gute, bandi bari. Ku buryo uko Kristo ameze natwe niko tugize gute. Ariko hari ukuntu abantu bagira ngo uko Kristo ameze mu ijuru natwe tuba ariko tumera hehe hano mu isi. Ibyo ntibishoboka rero. Ishku ko Adamu yari ameze ari mu isi niko tumeze muri mu isi. Ibi bintu abantu babyumva. Uko Adamu yari ameze ari mu isi niko tumeze mu isi, uko Kristo ameze mu ijuru niko tumeze mu ijuru. Mu yandi magambo, uko ari mu ijuru niko turi mu ijuru, ari uko Adamu yari ari mu isi niko tugize gute, niko turi mu isi. Noneho rero Abefeso Pawulo agahita nyuma yo gusobanura ibyo bintu akabisobanura mu Befeso 2:1 ati namwe yarabazuye rero mwebwe abari bapfuye muzize ibicumuro n'ibyaha byanyu. Agakomeza ku munwa karati ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbazi yabahinduranye bazima na Kristo kubw'urukundo rwinshi yadukunze. Mu Bakolosayo aho bamaze kuvuga agasobanura ko twazamukanye nawe tukicana mu ijuru mu buryo bw'iki bw'umwuka. Mu rwa kabiri rw'Abakorinto 5 Pawulo agasobanura uburyo ubwo butunzi dufite tubutunze mu nzabya z'iki zibumba. Nasobanuraga buryo ki abantu badakwiye kwitanya umubiri dufite, uyu tugenda na Gerard, uyu tugaragara ngo bawitanye n'uwo dufite hehe muri Kristo. Biratandukanye cyane, ku buryo umuzuko wa mbere warabaye uwo Kristo agira gute Gerard, ubwo Kristo yazukaga niho umuzuko wa mbere wabaye. Umuzuko wa kabiri rero wenda niwo navuga ngo uvugeho hanyuma tugice cya 21. Ngira ngo ni ibintu tutari butinde by'umuzuko wa kabiri, kuko nubundi nyine nibyo bivugwa hano. Hari ahantu bagera hano bakabivuga, barabivuga nyine ku murongo wa uhereye ko ku murongo wa 12. Yes, uhereye ku murongo wa 12 ngo mbona bapfuye abakomeye n'aboroheje bahagaze imbere y'iyo ntebe, nuko ibitabo birabumburwa n'ikindi gitabo kirabumburwa aricyo gitabo cy'ubugingo. Abapfuye bacirwa imanza zihwanye n'ibyo bakoze. Ngira ngo iki kintu twigeze no kukigarukaho hariya turi kuvuga iby'abari abami 7 rega n'ubundi dusa nk'ababigarukaho neza, twerekana yuko 12 ngo urupfu nikuzimu ijungwa mu nyanja yakumuyo, ni iyo nyanja yakumuyo ni y'urupfu rwa kabiri. Kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe muri icyo gitabo cy'ubugingo ajungwa muri iyo nyanja yakumuyo n'amazuko. Jera hari ibintu nshaka kujya mu manze mvugeho, ndumva ahari ibintu nabivugaho, nuko Bibiri tubwira ko twatwanijwe muri Kristo isi itararema. Mu yandi magambo abantu bahitse mu gitabo cy'ubugingo nibo ngira ngo nsobanure ubundi. Kamwe cya 5 igihe Yesu yaramaze gufatanira bya bimenyetso, hari imbere y'irindwi no kwiriye icyubahiro kuko wacunguriye amahanga yose, indimi zose, abantu bose, ukabacungura kuba abami n'abatambyi kandi bazima hehe mwisi. Ku buryo abantu bakwiye kwitonda igihe bavuga ko abanza mu gitabo cy'ubugingo ari agatsiko k'abantu runaka. Bongira ngo ibyo ngibyo ni ibintu bitari byo, ni ibintu bipfuye, kubera yuko nyine ubundi abantu iyo batangiye gufata ibyo bintu ubundi baba batangiye gufata gutoranywa kw'abantu no gutoranya no guhitamo kw'abantu. Urabona Imana ijya kudutoranya yadutoranirije isi itararema. Abo ni abantu turi bo muri Kristo Yesu. Ari nayo mpamvu buryo ubundi abantu turi bo muri Kristo Yesu nta nubwo bigeze bo banakora icyaha. Noneho abantu rero bitiranya gutoranya kw'Imana no gutoranya kw'abantu. Abantu bakumva ko Imana itoranya abantu iyo batoranyije, mbese iyo bafashe icyemezo ko cyo kugira, iyo bagize ibyemezo bafata byo kugira aho bava naho bajya, ari bw'Imana nayo ibatoranya. Ariko buri ibintu abantu bigaraguramo byo gutoranya ntaho bihuriye no gutoranya kw'Imana. Imana yaradutoranije
ku buryo ibyo dutoranya ni ibintu nyine twiberamo bya bindi by'urujya n'uruza rutajya rubura muri uyu mubiri. Ubundi abantu bakwiye kumva hari ibintu uvuze njya ngo abantu bumve nacyo Yesu avuga ati ubundi bwo bugingo bwawe ko bakumenya kuri Imana yuko kamenya n'utumye Yesu Kristo. Ubundi ubutumwa bwiza bushingiye kwihana ubundi no guhindura imyumvire dufite ku Mana tugarana n'imyumvire twifiteho ubwacu kubera yuko hari ukuntu ndo kintu uvuze kinyibukije ibindi bintu abantu bajya bavuga ku buryo usanga hari ibintu bitirira Imana babihuza natwe ntibijyemo. Urugero Gerard kubabarira kw'Imana ibi bintu tujya dukunda kubivugaho abantu bari imbabazi z'Imana ariko wazijyanye n'izandi ugasanga biratandukanye. Imbaye z'abantu iyo unkoshereje ndakubwira ndagize gute ndakubabariye ariko kubabarira kw'Imana ko ni ukwica. Oya nuko bimeze. Iyi Imana ikubabariye Abayoboke 22 ukukije amategeko ibintu hafi ya byose byizwa n'iki n'amaraso kandi amaraso atavuye ntabaho kubabarirwa ibyaha ku buryo ubundi wa muntu yapfukamye ariko ubwiye ati Mana ubabarira ibyaha yabwira Imana ubundi nkaho yayibukije akayibwira ati wanyishe kutanyishe kuki utanyishe rwose. Ubundi niba ari gusaba imbabazi z'Imana yagombye gupfukama ati nyica uko nakoze icyaha kuko nizo imbabazi z'Imana uvuga ngo wakoze icyaha agomba kujya gute agomba kwicwa. Nicyo nasobanuraga rero ku buryo bavuga guti n'ubundi myumvire yacu ku bintu ihabanye n'iy'Imana. Uzanga icyo gihe aricyo abantu bumva yuko uburyo Imana ibabarira ari bwo buryo bababarira. Noneho icyo kintu uvuze nanjye gitumye nshaka kubwira abantu impamvu Imana n'ibyo niyibabariye itongera kwibuka. Nukuvuga ngo ikindi yongera kubona ni ikintu gishya ntaho kiba gihuye n'icyabayeho. Undi we iba yamukuyeho. Naho abantu bo iyo bababariye iyo wongeye baravuga ngo iyo ukoze icyaha ntabwo bakubona nk'umuntu mushya ukoze icyaha. Ahubwo urabona nk'ukoreye ikosa ukambabarira. Ubundi kumbabarira nuko ubundi ubwo wagombye ntagombye kumbona nko gukorera icyaha ariko iyo nongeye gukora ikigaragaza ko bya bindi baba warabibitse kuko nyine nari nyari nuko uvuga ngo arongeye. Oya ntiwumva niba yongeye nuko n'ibya mbere ukibyibuka. Urakoze cyane Gerard. Ntekereza ko ibintu byumvikana ko urupfu ni ibintu bitatu. Imyaka 1000 itangirana n'urupfu rwa Yesu Kristo sibyo hanyuma ikazarangira no kugaruka kwa Kristo twerekanwe mbega Yerusalemu imanutse. Umuzuko wa mbere wabaye uwo Kristo yazukaga sibyo yego hanyuma umuzuko wa kabiri n'urupfu rwa kabiri bizaba twerekanwe. Ariko Saroyi mwaraye mubwiye abantu iby'urupfu rwa mbere n'urupfu nyine n'umuzuko wa mbere. Urupfu rwa mbere ni nko ku musaraba. Yes ku musaraba undi ni urupfu rwa mbere. Ibyo babyumve batagira ngo urupfu rwa mbere ubundi ibi bintu Bibiliya ntibizi nk'urupfu. Ntago ari urupfu nuko twigendera n'abantu za Remera na za Nyamirambo na hehe ntago wari urupfu. Urupfu ruvugwa n'urw'iteka ryose ni urupfu rwa mbere rwabaye ku musaraba sibyo urwa kabiri ruzaba Kristo agize gute agarutse. Twabonye uburyo abantu bose bazazuka hanyuma ikuzimu hakazana biriya bintu bavuga hariya ngo by'umubiri n'amazuko cyane ko bitandeba gusa bireba iyi kamere nambaye niyo bireba. Urabumva nawe wa kamere ndabikubwiye ko uzarimbuka ubu byumva nta kundi. Kaba munyarwanda wakandagiye imigondoro y'ibishyimba akavuga turabe wumva birenge n'ububwira. Iyi kamere niyibwirwa rwose rabibyumva nta kundi niyo teka yaciriho Babuloni 21 Gerard. Kireka niba hari ikindi kintu gikomeye wavuga kuri 20. Ibi bintu reka tubirekeraho n'ubundi ntitwenda kubikonozamo ahubwo twinjire mu cya 21 dore ko nkuko rwose ntitubura kubwira abantu ko dufite gahunda zo kukirangiza ku mpamvu runaka kigomba kurangiza bivuga ngo turavugamo ibyihutirwa. Nyamara ni igice koko cyiza cyane niyo mpamvu uvuga ngo wenda reka tukinjiremo. Ahavuga iby'ijuru rishya n'isi nshya rwose. Ubundi nyine nuko abantu bashya ntabwo bagomba kuba mu bintu bishaje. Ubundi nta wafata vino nshya burya ngo ayishyire mu mifuka ishaje. Ibintu by'Imana usanga buri gihe bigendana. Mbona ijuru rishya n'isi yashaje. Ijuru rishya n'isi nshya. Mbona ijuru rishya n'isi nshya kuko ijuru rya mbere n'isi ya mbere byari byashize n'inyanja yari itakiriho. Mbona ururembo rwera Yerusalemu nshya rumanuka ruva mu ijuru ku Mana rwiteguwe nk'uko umugeni arimbishirizwa umugabo we. Nuko ijwi rirenga rivuye kuri ya ntebe rivuga riti dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu kandi izaturana nabo bazaba abantu bayo kandi Imana ubwayo izabana nabo Imana yabo. Amina. Izahanagura amarira yabo yo ku maso kandi urupfu ntiruzabaho ukundi
kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi kuko ibya mbere bishize. Yicara kuri ya ntebe iravuga iti dore byose ndabihindura bishya, kandi iti andika kuko aya magambo arayo kwizerwa n'ay'ukuri. Kandi ati birarangiye nijya rufa na omega itangiro n'iherezo, ufite inyota nzamuhera ubuntu kunywa ku mazi ku isoko y'amazi y'ubugingo. Unesha azaragwa byose, nanjye nzaba Imana ye nawe abe umwana wanjye. Ariko abanyabwoba, abatizera, n'abakora ibizira, n'abicanyi, n'abasambanyi, n'abarozi, n'abasenga ibishushanyo, n'abanyabinyoma bose, umugabane wabo uzaba mu nyanja yaka umuriro n'amazuku, ariyo rupfu rwa kabiri. rekeraho ibindi bikurikiyeho ni Yeruzalemu tubaye tuvuge hano maze kuvuga ibya Yeruzalemu kuko ni ibice ubundi ifite payete ebyiri. Urasanga payete ndende ubundi Yohana yeretswe cyane ari Yeruzalemu Yeruzalemu nshya. Ntekereza ko bavuga kuri iyo mirongo iraryoshye cyane Gerard. Noneho rero nkuko twarimo tuvuga, ntabwo Imana igihe izaba ikuyeho gatindi kamere burundu, noneho ntabwo umuntu wacu agomba no kuba mu bintu bishaje, ahubwo ibintu koko byose bizaba bihindutse bishya. Urebye abantu bashya bagomba kuba mu ijuru rishya kandi bakaba no mu isi nshya. Impamvu ijuru ari rishya niyo ngira ngo usobanure n'isi kabashya. Icyo nicyo nshaka kuvuga. Ntabwo uburyo ijuru ari rishya ari uko ijuru ryigeze ryandura cyangwa rizavaho. Ariko hari imyumvire, hari n'amatsiko, hari n'uburyo abantu b'ijuru bategerezanya bafite ku by'amaherezo y'ibyacu. Pawulo niwe wabivuze ati n'abamarayika bategerezanya amatsiko. Rero iki gihe ubundi rwose ikintu cyitwa amatsiko, ikintu cyitwa ibyo bari bategereje byose umva bizaba birangiye ku buryo nta kintu kirebana n'umuntu bazaba noneho bategereje kumenya. Ubu rero abantu iyo myumvire ni ukuvuga hariho nk'icyo nakwita lifestyle, imibereho mishya itakiri ibibazo cyangwa andi matsiko, ahubwo ibyari n'ibyiringirwa bibaye impamo. Ngira ngo ni iryo juru. Ikindi nava ku ijuru Gerard gatoya, uburyo ko shitani amaze kuricibwamo nako amaze gucumura yasubiragayo kandi cyabaga kimujyanye no kujya gushyashyaza nukujya kurega. Ariko iki gihe impamvu iri joro ari shyashya ntabwo rizaba rimwo ibyo bintu by'ibirego, ibyo bintu ntibishoboka. Icyakabiri impamvu ari shyashya nuko abo twari bo noneho mbega umugambi w'Imana yateganyije isi kiremwa uzaba ugize gute, uzaba usohoye. Abantu yaremeye muri Kristo kugira ngo babe n'abaziranenge bizaba bisohoye. Wakomeza imirongo y'imbere nararyoshye cyane ndaza kubivugaho. Iryo joro ni rishyashya, ni rishya abantu mvushya bwaryo. Ngira ngo isi nshya nayo nuko bimeze. Ntabwo ubundi isi izaba nta nubwo uko imeze nyine ubundi birashekeje. Isi yo nta kundi kuba nshya nuko ntabwo uko izaba imeze tubizi, keretse ko izaba ari nshya. Tuzaza kwibona muri Yerusalemu nshya. Wenda muri Yerusalemu niho tuzakora uko isi izaba imeze ubundi ni ukuntu, kuko baravuga bati nta kurira, nta gutaka, nta rusengero, ubwo wenda urahita unumva ko nta ndwara, nta mashanyarazi, nta nzu, ku buryo ni ibintu nta nzu ibaza abantu rero kubajyana mu ijuru itarimo inzu kandi uri kuzukura abantu bakunda amazu mukabajyana mu ijuru itari nta muzi niba hazaba hariyo n'ibiryo n'ibyo kunywa. Ubundi turaza kubona nayo we byaramutangaje ngo nta ngoro niba ntagatifu ngo nta ngoro ya Nyagasani yahabonye. Nta bintu yabonye, aza gusanga ngo Nyagasani ari we ngoro. Buriya rero aho ngaho ari wenda turi buhagera, ariko nyine harashimishije. Oya tuze kuhagera, reka twivugire mirongo y'abantu twe gusimbuka. Urumva rero akibona ibyo ngibyo nyine byari byarangiye. Ubundi ibya mbere byari byashize. Ikintu cyumvikana ntabwo ari ibya mbere byavuguruwe, ni nacyo kiri mwana. Ntabwo byavuguruwe, ahubwo byari byashize, ntabwo byasanwe. Burya ikintu iyo gishize nyine kiba gishize, ahubwo ikindi kiba ari gishya. None hati arakomeza hano avuga ati mbona ururembo rwera Yerusalemu rumanuka ruva mu ijuru ku Mana rwiteguye nk'uko umugeni anibishirizwa umugabo we.
Jera ikintu cy'umugeni ni ikintu kiryoshye. Iki rero sinzi niba tukivuga cyangwa tunakihorera wa mugani kuko turi bugitindeho hano muri Yerusalemu cyangwa se wenda tukivugaho tuze n'ubundi kwagera twakivuze kuko ari mu mirongo kugira ngo abantu ikibana cyumve n'ubundi usubira wenda nko mu bundi Pawulo naravuze nti sinzi ukuntu ibi bintu yari yarabyumvise mbere yuko uyu muntu yere kubibintu mu Bagalatiya igice ubundi cya 4 yavuze ibya reka turebe uko yavuze ibya Yerusalemu urahita wumva Abagalati cya 4 nahageze aho Pawulo avuga ageranya ibya Yerusalemu avuga ko Yerusalemu ari umugeni ni ku murongo wa 23 ku murongo wa 23 arabanga uwishoye yavutse nko y'umubiri bigenda naho umugeni yavutse ku bwisano ry'Imana ibyo biri nk'umugani bayandi magambo Pawulo afata ibyasana Hagari na Aburahamu na Sara nyine bikaba nk'umugani akerekana ko byari igishushanyo cy'ukuri kw'ibyajyaga kubaho ati ibyo biri nk'umugani kuko abo bagore bameze nk'amasezerano abiri sibyo rimwe ryavuye ku musozi wa Sinayi ribyara ububata aribwo iyi kamere yacu ku musozi niryo rigeranwa na Hagari ariwe kandi ugeranwa n'umusozi wa Sinayi wo muri Arabiya kansobanurwa ngo Yerusalemu ya none kuko iri mu bubata hamwe n'abana bayo ariko Yerusalemu yo mu ijuru niyo mugeni niyo mama wa twese. Ubundi icyo nshaka kuvuga nuko urabona ari kwerekana inyoko muntu ya kera n'inyoko muntu nshya ubundi Yerusalemu hano iragira inyoko muntu nshya ariyo nyine mama wa twese ubundi mama wa twese ni inyoko muntu nshya urumva ahangaha wenda turi bugeranye n'icyo Bibiliya ubundi inyoko muntu yose muri Kristo cyangwa ikiswe itorero kuko hari ahantu tuza kugera kuri hari ahantu biraryoshye cyane nahoze mbisoma ariko nicyo yavugaga abantu nibumva Yerusalemu nanone ntibagire ngo ni umurwa ni wo muri Israel hari abantu bajya gusura cyangwa nundi wubakiwe mu ijuru noneho ngo ukazamanuka abantu bakawuturamo Yerusalemu ni Kristo icyo kintu ni ikintu abantu bakeneye kumva kuko aravuze ati niwe mugeni kandi niwe mama wa twese bivuga ngo niwe utubyara inyoko muntu nshyashya muri Kristo ayikomoka naho niyo yababyara inkomoko yayo niyo ubwo rero aho twaturutse ngira ngo barabyumva ni ibintu bisobanutse urabona ko Pawulo iki kintu yari yaragishuriwe akivugaho neza noneho ndumva twakomeza n'ubundi umugabo tubango numva ijwi rivugira kuri ya ntebe ya cyami avuga cyane atubimanije gutura hagati mu bantu ibane nabo maze baba abantu bayo Imana ubwayo izabana nabo Imana yabo ibi nabyanyibukije muri kuva 25:8 ati bandemere ubuturo bwera ubundi umugambi w'Imana wari wo kugira ngo ibane n'abantu itwanye n'abantu ibane nabo Imana yabo nabo abantu bayo uyu mugambi bigaragara ko rero usohoye ubundi uzasanga buri gihe mu mateka uko Imana yashakaga kubana n'umuntu nta na rimwe yigeze ishaka kuba Imana itegerwa nk'uko abantu babitekereza nk'uko abantu bigisha abantu ko ari Imana idakwiye kwegerwa bakishyira hagati yabo yes usanga ari ikibazo ndetse urasanga nta nubwo none hari n'Imana idusaba ahubwo kuyegera usibye ko idashaka kuba Imana itegerwa nta nubwo ari Imana itegereza ko tuyegera haba muri ibyo wavuze bandemera ubuturo bwera ngo nture hagati muri bo ntabwo ari bo bagomba kugenda bagatura hafi y'Imana ahubwo uzasanga buri gihe Imana iramanuka ikaza igaturana nabo Imana iramanuka ikaza igaturana n'abantu ari nacyo hano bari kuvuga ati rwose ati nzatura urumva bivuga ngo nk'uko bivuze aharerekana uwimanije gutura hagati mu bantu ibane nabo maze abantu bayo Imana ubwayo izabana nabo Imana yabo ngira ngo bazaba abana bayo nayo Imana yabo kuriya rero ubundi myumvire nyine tumaze kuvuga iyo kwerekana ko Imana itari hafi y'abantu bituma abantu n'ubundi babaho badafite Imana babaho nkaho badafite Imana kandi Imana nayo ugasanga iri kubaho nkaho idafite umuntu ugasanga ibi bintu ni ibintu byabaga ariko ni ikibazo Imana yashyize mu biganza byayo kugeza ubwo igikemuriye muri Kristo nibwo Imana nk'uko bamaze kubivuga muri Yerusalemu sibyo muri Kristo nibwo Imana n'umuntu byahuriyemo noneho biraturana
oya biraturana ubu umuntu n'ubumana bihurira muri kirisitu biraturana kabisa okay jera izanabwa amarere yose ku maso yabo kandi urupfu ntiruzongera kubaho kundi nta kuzongera gupfusha cyangwa kuboroga cyangwa kuribwa kuko ibya mbere zabivuyeho hari abantu bajya bagira impungenge ko ngo mu ijuru ngo byazongera bikaba nkuko byagenze ariko uyu wari wicaye kuri ya farashi ngo nuwo kwizerwa twabonye ibyo bya 19 arya nuwo kwizerwa ku buryo yavuze ko bitazongera kubaho ntibizongera kubaho nuko ntabwo bizongera kubaho urabona n'ikindi kintu abantu bandi bakeneye kumva nuko ubundi aho Imana yashakaga buryo umuntu bundi yacumuye kuko atari yaremwe ari ku rugero Imana yashakaga kwabaho icyo abantu bashobora kudahita bacyumva ariko ubwo bacyumvise turakomeza bazacyumva noneho rero gucungurwa kwagejeje umuntu aho Imana kivuga cyahuranye gucungwa kwagejeje umuntu aho Imana aho kwagera igihe yamuremaga bityo rero umugambi w'Imana mwire muzasohora wasohoreye muri Kristo ku musaraba ariko mu buryo bwuzuye uzerekanwa ubu ngubu uzaba usohoye neza nuko waruciye kuri ya ntebe yacyamara avuga ati dore byose mbihinduye bishya byose oya urabona ubundi byahereye kuri cya kintu urabona ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba ari cyane bwegishya ngo ibyakera ntibyibukwa biba bishize none na hano n'ubundi birasubirwamo ariko urabona roye iki kintu nacyo twakunze kubwira abantu babone yuko ibintu byose n'ibyo byahishuwe bivuga yuko bizaba ni ibintu nugusohora kuko uri kwibyabereye muri Kristo kuko urumva nka ubundi aha umuntu kimwe twavugaga wahita wumva ko ari n'ibintu byabaye kuko haravuga hati umuntu yari muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya ibya kera biba bishize neza urumva ko iri somo ryo muri ibi byo mu byahishuwe nyine 21 ariho ari kuvuga urumva aravuga ati izahanagura amarira yose ku maso kandi urupfu ntiruzabaho ukundi kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi kuko ibya mbere bishize ngira ngo uburyo Imana izahanagura amarira yose ku maso ntabwo ari kimwe nuko abantu babigenza ubundi abantu buryo bahanagura amarira y'umuntu ku maso kasiyani nuko basanga arira bakamubwira bati horere uri kumva uburyo abantu bakamukomakoma ati horere kibondo niko arahantu rabazi ko Imana ari uko izahanagura amarira y'abantu ku maso ntabwo Imana izahanagura amarira y'abantu ku maso nk'uko abantu bahanagura amarira y'abantu barira ahubwo Bibiliya hangayita ibyerekana nuko ibitera amarira ahubwo bizaba bivuyeho jara ibintu nibyo kandi Imana itivuga iterega nuko yunga amatandika ibyo kuko aya magambo ari kuri kandi akwiye kugirirwa icyizere nukuvuga ngo izahanagurira amarira yabo ku maso hepfo bakerekana uburyo nuko nta kurira bambe nta rupfu ubundi urupfu ndirwo rutera amarira nta gutaka niko rutera amarira ibiki nukuvuga ntabwo Imana izaza ngo ifata agatambaro igire ahubwo ibintu bituma abantu barira bizaba byavuyeho ku buryo uyu ngo izahanagura ikitwa amaya cyose ku maso yabo n'urupfu rwose n'urupfu rwoye kuzongera kubaho ukundi icyunamo muri biya ntagatifu niko bavuze icyunamo amaganya n'imibabaro nabyo ntibizongera kubaho ukundi kuko ibya kera byose birangiye ku buryo ibintu abantu byadushavuje mu isi bizaba birangiye reka mbwira abantu yuko igihe abantu bari gushira muri ubu butayu bapfa impfu zitandukanye sibyo ndavuga basinzira ariko igihe uyu munsi Gerard abantu bazaburana kandi ubutongera kugira gutandukana kuko ibyatandukanyaga abantu bizabyavuyeho reka mpumuriza abantu bajya bagira ikibazo cy'imiterere y'isi ubundi nibyo bavuga ngo tiregane ntabwo tuzi uko bizabimeze uko urabona ku isi uyu munsi hano ni saa 2:20 ariko ubu muri Amerika ubuho bari mu saa 5 saa 6 gutyo bega bari mu kazi sibyo mu Bushinwa buri gucya ku buryo usanga ukuntu isi iteye hari n'igikundi ijisha abantu bakagira ngo yose tuzajyamo nuko imeze usanga ku isi sinzi indimi zihari wewe wize iby'indimi cyane sinzi indimi zihari umubare wazo kugeza ubu ngubu izizwi zifite abantu bazihagarariye kasi yaradushyire nk'amasaha yo ku isi yose aho ibintu bivuga za Sydney za Addis Ababa za Washington
ni ibintu biteye ubwoba urumva ubundi ku isi harimo amoko agera mu 300 azwi amoko y'abantu abantu bakwikira ibyo bintu ariko n'indi mizigera mu 6,000 ibyo bintu rero abantu bazi by'amoko agera mu byo bingahe izo ndimi zose Gerard mwitsi nshya ntabihari ibyo bintu ntabihari ibyo bintu ntabyo ibyo bintu bizaba byashize uzasanga nyine hari ikibazo gikomeye cy'uburyo nyine abantu ubusanga babari ibintu nta n'umuntu uzajya dore impamvu rega bizaba byashize bavuze ibyo gutandukana kw'amasaha n'ibiki ni uko nta zuba rizaba rihari nk'uko nta n'ukwezi tuzabibona n'icyo bakubyana kabiri okay Gerard ntekereza ko hari imirongo abantu bategereje cyane hari umurongo uvuga ngo arambwira ati byose birarangiye ndi alpha na omega no kuva nyine itangiro n'iherezo alpha na omega ni inyuguti zo mu kigiriki alpha nibanza omega ni iheruka ni nko kuvuga a na za noneho no kwera n'iherezo ufite inyota nzamuha kunywa ku mazi y'ubugingo ku buntu utsinda wese ibyo nzabimuha ko 8 sibyo ibintu rero nibyo nkubwira aho usobanura cyane Paulo yabigarutse avuga iby'umunani cyangwa se kuragwa iby'umurage uko umuntu aragwa agaragaza ibyo twageze gute ibyo twaboneye muri Kristo ibyo twaboneye muri Kristo ati nzabihaho 8 nawe umwana wanjye naho rero uyu murongo n'abantu bategereje cyane ibigwari abahemu abakora ibizira ku Mana abicanyi abasambanyi abarozi n'abasenga ibigirwamana kimwe n'ababeshya bose umugabane wabo uzabakora mu kiyaga cya kumuriro kirimo n'amazuba n'urwo rupfu rwa kangaye Gerard n'urupfu rwa kabiri ibi bintu rero Gerard hari ukuntu abantu babise bakavuga ati yabawe abantu useko nanjye mbona ndimo ubwo niho nzajya uyu bundi nyine niho tuzajya oya arimo ububivuga uko nguko tumeze hano mu isi nicyo mwe mwaraye muvuze yuko ubu ngubu uyu abantu babona nta hantu ashobora kujya rwose azajya tuzamusiga amavuta tumugaburira amafi n'amafiriti n'amata n'amateke ariko azajya muri uruva ni mu nyanja yaka umuriro none ashobora kuvuga ati oya aravuga ati n'abakunda kubeshya bose bakabikora kandi nabo nyine none hakavuga ati n'abakora ibizira ubundi hari abantu bumva ubundi nasaza iryo jambo bwaryo abakora ibizira ryari rihagije kuko ubundi hari kirazira ku Mana iyo kirazira ubundi hari ikintu cyitwa hari uburyo dutwara ibintu n'uburyo Imana ibitwara hari uburyo abantu bagerageza kubaho imibereho ya gikirisitu n'uburyo Imana yaduhaye ubuzima bwa gikirisitu kirazira rero abakora ibizira ntabwo bakwiriye kumva ko ari ibizira imbere y'abantu ari ibintu bibi bigaragara gusa ahubwo hari n'ibyo twita ibintu byiza ariko bizira imbere y'Imana niyo mpamvu abantu badakwiriye gusha ubwo nshatse kuvuga kuko iyo uvuze abasambanyi abajura n'ibiki abantu bahita babyumva ariko ntibumve yuko hari n'umuntu ushobora kugemurira abarwayi kwa muganga akabakoze n'abakora ibizira ku Mana ariko Gerard ukuntu uri gushaka nawe kugira ngo woroshye ikibazo cyane ibintu bikomoka muri ubu bubiri byose uko byaba bimeze kose byose birazira hari ukuntu rero ushaka kugira ngo ndumva birangije ushaka kugenda ubidetaya buri kadetaye ahubwo abaduteze amatwi babyuve ko ibiduturukamo byose ibyiza byacu n'ibibi byacu birazira ku Mana byarabuzanijwe ariko byabuza ni ibintu ni inzira Imana yavuze iti inzira igize gute irabuzanijwe ariko kamere yacu nishobora kwemera ibyo Imana yavuze ko bibuzanijwe ikomeza kubikora niyo mpamvu igomba kuvaho ibintu Imana ibuzanije nibyo kamere ikora nibyo ikora kuko umwuka yanga ibyo kamere akunda n'ibyo akunda umwuka akaba ari byo yanga uko bimeze Yerusalemu nshya noneho umurongo wa 9 Gerard haza umwe muri bamarayika 7 bari bafite za nzabyandwi zuzuye ibyago 7 by'imperuka avugana nanjye arambwira ati ngwino nkwereke umugeni umugore w'umwana w'intama urumva agiye kureba umugeni umugore w'umwana w'intama noneho ariko shaka kunshika ari ikintu kuko nubundi by'ingero ubyivugireho nge ntago by'ingero nza kubishobora ubivugeho nanjye ndavuga ibyo nshoboye ariko hari ikintu umugore w'umwana w'intama reka tujye mu Efeso
yego kugira ngo nuvuga iby'umugore kuko abantu bakunda abagore n'abagabo abantu bakunda abagore abantu bakunda abagabo mbega n'ibyo abantu bibereyemo muri iyi minsi ni amakuru yazi twibereye mu bukwe ku buryo Pawulo nawe yavuze ati kugira ngo ibi bintu abantu bazabyumve sibyo reka nzaremo iby'abagore n'abagabo kuko iby'abagore n'abagabo ni ibintu bakunda ni ibintu mbega bya kamere bikunda cyane no kubyumva Pawulo nawe aravuga ati reka nivuge iby'abagore n'abagabo wenda hari icyo baza kubyumvaho ajya mu gitabo cy'Abanyefezi mu gice cya 5 agera ku murongo wa 25 sibyo yego avuga ati bagabo mukunda abagore mwashakanye nk'uko Kristo yakunze umuryango we akawupfira sinshaka kugira ngo nkomeze iyo mirongo aho nshaka gusoma 31 yego avuga ngo nicyo gituma ibyanditswe biravuga ngo niyo gituma umugabo azasiga se na nyina akaba n'umugore akaramata bombi bakaba mu birumwe iryo ni ibanga rikomeza tunakabira abantu bahite bumva rero Pawulo yifashishije ibyo bagore n'abagabo ko abantu barabisoma cyane n'abantu iyo bari bagiye mu bukwe n'isomo basoma cyane ariko Pawulo ntabwo ashaka kuvuga iby'abagore n'abagabo ikibigaragaza ni iki ni mu mwanzuro aravuga ati iyo ni ibanga rikomeye ariko nyendemeza ko ireba Kristo n'umuryango we aravuga ati ibindi burya n'ibyo abantu baba nyine bashushanya bibereyemo ariko icyo niyo nivugira ni ibyerekeranye na Kristo n'umuryango we cyangwa sitoreye icyo kuba namwe irabareba umugabo wese muri akunda umugore nkuko ayikunda kandi umugore nawe yubahe umugabo we ariko ikintu aravuga ati ubwo n'ubwira ubukomeye cyane sibyo muri Bibiliya ijambo ry'Imana bavuze ngo ubwo n'ubwira ubukomeye ibyo n'ubwira ubukomeye cyane ariko ibyo mvuga byerekeye Kristo kuri Kristo niki n'itorero ku buryo ubundi icyo waruvuze ngo ngwino nkwereke umugore wa umwana w'intama ubundi Imana noneho umugambi wayo kugira ngo duhinduke isano mbega iri hagati y'umugabo n'umugore ku buryo Imana iba umugabo wacu tukaba abagore bayo ngira ngo nicyo kiri aho ngaho nyine kandi twigeze no gukibona ati ngwino nkwereke umugore w'umwana w'intama yahise ahita amwereka nyine uwo kuko habavuze ko ari umuryango w'Imana bivuga ngo ni itorero ry'Imana noneho reka tunasubire kuri rya somo twasomeye abantu no mu Bagalatiya 23 ndumva harariho usomye bihita bigaragara 23 igice cya 4 cy'Abagalatiya uribuka yuko naho yavuze ati Yerusalemu aha ni ahita abona niyo mama wa twese urumva niyo mugeni kandi niwe mama wa twese aha rero nubundi ngo amujyana ku musozi munini kandi ari mu mwuka kwamwereka ururembo rwera Yerusalemu rumanuka ruva mu ijuru ku Mana ntabwo ururembo Gerard icyo ushaka kuvuga wenda abantu bashaka kuba twagiye tukivuga ntibanacyumve bakomeza kwiyumvira umurwa n'amarembo kandi aya masomo yose turi gusoma kugira ngo bave ku giti bajye ku muntu bave ku nzu ururembo ruzamanuka ntabwo ari umurwa urimo amazu reka da ku buryo abantu bavuga bati inzu yanjye irahari Yesu Kristo agaragara nk'urusengero akaba ari urusengero akaba ari inzu y'Imana akaba ari umurwa w'Imana niwe Yerusalemu uri abantu bave ku murwa nk'umujyi wa Kigali cyangwa nka Washington ahubwo barebe nk'umuntu nuko hano biratangaje cyane kuko barabivuga akomeza avuga ati rufite ubwiza bw'Imana uru rurembo rubundi rufite ubwiza bw'Imana nibyo uri kuvuga buri kantu twagatindaho ariko Kirisitu ubundi niwe bwiza bw'Imana n'ubundi itagaragara igihe Kirisitu yazaga niwe waduhishuriye ubwiza bw'Imana nk'uko uri kubivuga noneho ngo kurabagirana kwarwo gusa n'uko ibuye ry'igiciro cyinshi cyane ryitwa yasipi ribonerana nk'isarabwayi hano hari amabuye abiri reka wenda mpita nsoma ngo rufite inkike nini kandi ndende z'amarembo 12 no ku marembo hariho abamarayika 12 kandi handitswe amazina y'intumwa 12 n'imiryango 12 y'abana ba Isiraheli ngo iburasirazuba hari amarembo 3 iburanyi ikasikazi 3 ikuse harimo amarembo 3 n'iburengerazuba harimo 3 inkike z'urwo zifite imfatiro 12 zanditswe amazina 10 y'intumwa na 12 y'intumwa na 12 na 10 inkike z'urwo rurembo zifite imfatiro 12 zanditseho amazina 12 y'intumwa 12 z'umwana w'intama
uwavuganaga nanjye yari afite urugero rw'urubingo rw'izahabu kugira ngo agere urwo rurembo n'amarembo yarwo n'inkike zarwo. Ahangaha harimo ibintu byinshi ariko ndibwira yuko bagiye gupima noneho uko rwanganaga uko mu rwanganaga. Ahangaha icyo tugomba kumva cya mbere ni iki, ni uburyo ubundi kirisitu uburyo uru rurembo ni kirisitu nk'uko twamaze kubibona, cyangwa mu yandi magambo ni umuntu mushya muri Kristo, ni ubumuntu bwacu bushya muri Kristo. Hano aravuga ati impande zayo zose ubundi zirangana, ubundi ni uburyo ubwo bumuntu rwose buratunganye ntibugira inenge, buratunganya. kandi none igishakeje ubundi urabona ngo bugizwe n'impande enye zingana, urumva ngo noneho kuri buri ruhande harimo amarembo 3. ubundi uko byerekana ni uburyo ubwo bumuntu butunganye, uko gutungana kudafite inenge, ni ugutungana kw'Imana kandi kwagezweho n'ubundi hakoreshejwe ubutatu. urumva ibi ni ibintu byinshi wenda tutari butinde ariko abantu bakwiriye kubyumva. uburyo uru rurembo ngo inkike zarwo, inkike ubundi abantu bagiye kubaka bashinga inkike niko bita ngo zubakishije yasipi, naho ngo ururembo rwo ni izahabu. ariko ikintu cyane jera reka ndikoko byanryoheye cyane. ubundi mbere twabonaga ngo ni inzabya za zahabu, sibyo? wajya mu butubwe ugasanga nk'ameza ngo yari ari mu giti cyitwa umushita ariko hagirijweho izahabu, bakabumba n'ibindi bakagizaho izahabu. isanduku y'isezerano nuko yari imeze nayo, yari igiti ariko bakakiyagizaho zahabu, sibyo? bivuze ngo buri gihe cyose wasangaga noneho ari ubumuntu n'iki n'ubumana. ariko no bigeze ahangaha muri Yerusalemu nshya, mu murwa mushya, turi kubaboneho nta gari zahabu, nta mvange ihari, ntago ibintu bikivanze, nta mvange ihari ishikushuje. kurya imvange ni ingenzi ku isi ariko ku Mana si ingenzi. uyu Mana nta na rimwe yigeze itanga imvange. oya nibi turi kwisha, niyo mpamvu nta n'imvange izamojera. burya ubundi kurya imvange mu buzima muri iyi kamere iyi ngando ni byiza cyane, ariko ku Mana ni bibi cyane. ntukavange ngo uvuge uti Mana rwose ngo inumfashe. oya Imana itanga icyo kurya kimwe kirimo intungamubiri zose, ubundi ni kwimera kandi ikakimanura kiva mu ijuru ikagitanga. ntago ishaka ko abantu rero bakivangavanga. uru rurembo rero cyangwa uyu mugeni ni zahabu nsashaka kugira ngo cyane. ubundi biryo zose twabonaga byabaga bivangavanze, byabaga ari uruvange, ariko byavangutse. aha bizaba bimaze ni ibintu Imana yavanguye. kandi none igishekeje uburyo byavangutse nyine ngo inkike ni yasipi, ubundi yasipi ni ibuye ritukura. umutuku rero ubundi itorero ry'Imana kugira ngo riboneke cyangwa umuntu bushya byanyuze ishingiro ryabyo, ubundi burya ni mu rupfu. bamesha ibishura byabo tuza kwibona ni mu rupfu. ariko noneho ururembo ubwarwo ni mu yandi magambo, nyuma yo gushinga inkike ururembo rwuzuye n'izahabu. ubundi urumva ko byanyuze mu rupfu, ariko noneho tubona ubugingo bw'Imana. izahabu ubundi ni ubumana. ni ukuvuga ntituba tukiri abantu bagira ngo turi abana. Imana ishimwe cyane icyo yatugize cyo. habaho gukomeza mbona gasoma jera. dusomye rero wamfasha uko biriya bintu by'amabuye y'agaciro n'inkuta uko zingana ntago tubivugeho, ahubwo turaza kwimuka cyane tujye ku murongo wa 22. gusa iyo twavuga kuri iriya mirongo ibanza nuko Yohana yerekwa ibintu bakamwereka ingero rubingo ruje gupima, kandi muri Ezekiel naho byabayeho. na ziriya ngero wenda wa mugari ntituzitindamo ariko abantu ntibazisoma barasanga zifite aho zihuriye n'iriya mibare 12. urumva 2400. yego urumva kandi ikindi kigaragara ni amazina 12 yego nyine n'amazina 12 y'intumwa. ni cya kindi cyerekana ko ruriya rurembo nta muntu uzaruburamo, ahubwo abantu bose aho bava bakagera bo mu isezerano rya kera no mu isezerano rishya bose bazaba bahari. niyo mpamvu rwapimwe nyine bikagaragara ko ari iriya mibare irimo 12. byarapimye bisanga aho bigo bigasanga abantu buri wese ruramugwaho. mbese iyo mu ijuru barapimye nanjye bambonamo, yaze barapimye nanjye ngwamo ndugu yangu ngwamo. urumva iriya mibare ni ya mibare y'Imana, bati nawe nuko twikomereze gukora birangane gutya. okay, murongo 22 ngo muri uwo murwa nta ngoro tugeze handi bashaka cyane. ubundi Yohana yagize ikibazo gikomeye
niwe ugiye kuvuga ngo muri uwo murwa nta ngona habonye cyangwa se wagira ngo yari agiye yari arimo avuga ati amasaha yo kujya gusenga dore ko hari abantu bagira amasaha guca ko hasi nabonye urusengero muri rwo oya urumva abahinduza bagiye bahindura ababishyira mu kinyarwanda babigiye babivuga mu buryo butandukanye mbwira muri ntagatifu ko babivuga mu 22 ntagatifu avuga ngo iki oya ntagatifu niyi ntagatifu n'akamasome 22 rero ho arivugira tumva ariko rero nta ngoro nabonye muri uwo murwa ngo muri uwo murwa nta ngoro nahabonye ngo hano bakavuga ngo icyakwa sinabonye urusengero muri rwo ibi bintu byatangaje Yohana nta hekaro Yohana ofite nk'umuyuda uzi ukuntu abayuda bafazaga urusengero bubahaga ikintu cyitwa ahantu bubahaga ahantu hitwa urusengero ku buryo ubundi umwisirayeli wese byibura rimwe mu mwaka aho ari mu gihugu cya Israel hose yagomba kugera i Yerusalemu ku rusengero byibuza akagiye muri ya misi ngana ku buryo Yohana reba aravuga ati ariko ko ntabonye aho abantu bazajya bajya gusengera bizashoboka bite ubundi rero aha ngaha ati cyakwa nta rusengero nabonye mw'abantu hari abantu bundi tujya tugira yuko nta rusengero atereka mbibwire ati nta rusengero nabonye aho hantu hari abantu bajya bumva yuko kutagira urusengero ari ukuba umupagani kandi ahubwo ni ukugera ku mugambi w'Imana ubundi mu mugambi w'Imana ntabwo Imana yigeze igiraga ishaka ishyiraho gahunda yo ko habaho urusengero ariko ibintu byasohoka niyo mpamvu hava kuva mu itangiriro ubundi uzareba igihe abantu bubakira urusengero ubundi igihe cyose ibintu byabaga biri mu buryo nta rusengero rwabaga ruhari mu itangiriro nta rusengero Adamu na Eva bahabwa urumva ikibazo kivutse nibwo abantu batangira kugira ahantu bakavuga bati tugomba kuhakorera ibi ariko nanone nyuma Kristo aje nabwo wabonye yuko iby'urusengero nabyo yabishyizeho umvuko yavuze yabishyizeho umusaraba aravuga ati towa umvuko yavuze Gerard umvuko Yesu yavuze ari umuhungu hariya rwose nawe aba ari kubyumva umvuko byagenze Gerard ego ku murongo wa 21 nibyo kwa Yohana 2:4 Yesu aramubwiye ati mugore nyemera igihe kizagera abantu babe batagisengera Imana data ukurikire igihe kizagera abantu batagisengera Imana data sibyo habe haba kuri ya musozi yamubwiraga umusozi utagagerezimu urumva bise yamaze gutandukana n'abayuda hari umusozi bafashe itogagerezimu uwo musozi bise yamaze kwambuka inyanja bamaze kwambuka Yorodani ni umusozi wavugiye amagambo wundi y'umugisha ya magambo ati ni mu bigenza gutya bizagenza amwe Mose yababwira Yoshua yababwiraga bamaze kwambuka Yorodani noneho bise baravuga bati bwo bano batinde abayahudi baduciye Yerusalemu aha naho niho twasukiwe tuvubwirwa amagambo ntacyo katuye dusengera natwe ahangaha ku buryo mu gihe cya Yesu abasamariya barafite umusozi w'agagerezimu bafataga nk'umusozi wera noneho n'abayuda bafite Yerusalemu noneho Yesu akana n'uyu mugore aravuga ati ariko ugira ngo muri Yerusalemu abwira Yesu nyine umugore atangira kwishongora kuguza ariko atari kwa muyuda we ubundi ugira ngo burya hari Yerusalemu iwanyu niho honyine ho gusengerwa natwe dufite gerezimu Yesu amubwira ati mugore nyizera nyemera sibyo igihe kizagera abantu babe batagisengera Imana data haba kuri ya musozi haba ni Yerusalemu mwe musenga uwo mutazi kuko mufite ahantu mugira ahantu ho kumusengera naho dusenga uwo tuzi kuko agakisa kavamo bayahudi yagiye kuza ndetse ubu kirageze ibi jambo najyango ryumve igiye kuza ndetse kirageze nubwo ibintu bisohoye hariya Yohana akabura urusengero ariko ubundi urupfu rwa Kristo rwavanyeho insengero oya icyo nicyo twarimo tuvuga ntabwo nanjye mu insengero ntaho hariho na nyinshi havuye urusengero rwavuyeho nk'inzu bega yo kwisi uko rwaye na rumwe burya abantu nuko bashaka kuzigira nyinshi ubundi rwaye rumwe nyine kugira ubundi urabona hari ukuntu nawe iyo uri kugira nyine ushobora rwaye rumwe ubundi rware rumwe iyo zibaye nyinshi burya hari ikindi kiba kigirwamana ubundi rwaye rumwe rwabaga Yerusalemu nabajije abantu ariko mwibwira ko abayahudi bari ibicucu oya jera bari abakene oya ntabwo barabakene nese bari barabuze ibiti byo kubaka ko Imana yategekaga n'abakazana ibiti ngo bubake urusengero kukize bubatse rumwiza ubundi nuko byanze bikunze ubaki urusengero rumwe ubundi ya rusengero narwo ubundi nyine rwari igishushanyo rwari rufite icyo ruje ariko ntiwibuka ko reka ubundi nta na rimwe Imana yigeze yifuza kuba mu nzu
ku buryo gushyira Imana mu nzu no kuyipfobya ntibuke igihe yavugaga ariko muri Yesaya nabwo hari no mu rya kera atari ku bundi kwijura ari intebe yanjye n'isi ikaba intebe y'ibirenge byanjye ubundi mwanyubakira nzuki oya bivuga ubundi muri gahunda y'Imana inzu y'Imana ubundi ni Kirisitu naho hantu ikwirwa naho tubonanira nayo naho duhurira nayo naho ubundi amasengesho abera araje bwase kigiye kuza ndetse ubu kirageze maze abasenga by'ukuri bazasenge data mu kuri bayobowe na mwuka kuko abasenga batya ari bo data ashaka ko bamusenga Imana umwuka basenga ngo kwisa mu kuri bayobowe na mwuka njya mbwira abantu yuko dusengera mu mwuka no mu kuri bakavuga bati wenda n'urwenya ni ibi ngibi tuba turi kuvuga aha niho dusengera jera ni muri Kirisitu muri Kristo rero aho ntabwo bisaba gutanga imisanzu yo kuhubaka ahubwo Imana yahubatse kera nta kiganza cy'abantu kigeze ku buryo Yohana aratanga nta rusengero kimwe n'abandi bantu bashobora gutangara bati aho nta rusengero uzaba ruhari reka mbwira abantu bakunda insengero ko nta ruzaba ruri mu ijuru ariko barukunda nabo nuko bafite icyo barubonamo ubundi burya haramutse bihagaze ntabwo basubirayo ahubwo bajya mu mirimo ariko hari impamvu Yohana atanga ko atabonye urusengero ngo yabonye umwami Imana ishobora byose n'umwana w'intama urumva ari urusengero rwarwo ni ukuvuga ubundi si uko nta rusengero ruhari urusengero rurahari ariko ni rwa rundi nyine ariko ntirumeze nk'urwo Yohana yaramenyereye urabona natwe ubundi ntiduhakana urusengero ahubwo duhakana iby'abantu bita urusengero ko atari rwo rusengero okay reka dusome imirongo iheruka kandi urwo rurembo ntirugomba kubirwa n'izuba cyangwa n'ukwezi kuko ubwiza bw'Imana ariko buruvira kandi umwana w'intama ari we tabaza ryarwo nta busobanuro bikeneye Kirisitu niwe uzuba niwe mucyo niwe mashanyarazi byose amahanga azagendera mu mucyo warwo abamwe bo mu isi bazane y'ubwiza bwabo uyu baba bamwe mu isi bavuga abantu baza kugira ngo ni ba Nebukadinezari n'abakuro reka ba Nebukadinezari bane ko nzabambaganye nabo nanjye n'abatuti Moses ndumwami rwose n'aba Salomoni bariya n'aba Dawidi nuko bimeze n'aba Rwabugi n'aba Rwanyonga n'aba n'abandi barasa n'aba Ruganzo Ndori n'aba Musinga n'aba Rudahigwa abantu bose n'abanyagakecu n'aba Mashira aba bandi barabahinza n'aba Rukarwa bishingwe mu karashi k'abahinda n'abandungutse mu gahunga n'abandungutse n'aba Hitireri abo bose abantu nabo bose bazabana aba Hitireri ndikano nimumva ko Hitireri ejo bundi waravuze ngo navuze ko nyagakecuru azaba hari none uzanye Hitireri abantu bagize ngo bakwihita hejuru none n'aba Saddam Hussein abo bose bazabana cyakora si bari yatuze ntabwo ari bari yatuze burya rega na Saddam afite uwe wo muri Kirisitu n'aba Bin Laden nta muntu n'aba Bush na George Walker Bush ubundi buriya ubundi abantu bazumirwa nigeze kubwira umuntu nti Farawo azajya mu ijuru n'aba Farawo ndi Farawo uriya bariya ba Farawo rwose n'uriya n'abane Nebukadinezari oya abantu bega babante isi yose ciraho iteka okay jera bisoza rero ibintu bibaye neza cyane ngo abo bami nyine bo mu isi bazane y'ubwiza bwabo amarembo yarwo twarimo tuvuga abantu bumva ko ari abami ariko tuvuga ko atari abo gusa ahubwo nitwe bami yaduhinduriye yaducunguriye kugira ngo tuba abami n'abatambyi tumaye nawe okay noneho amarembo yarwo ntazugarirwa ku manywa na hato sha kuko ijoro ntibayo nta nubwo ari ikibazo cy'ijoro nubwo Yohana ni ibintu yivugiye ibi byo nta n'umuntu ntabwo abantu bugarira kubera ijoro ni ukubera umutekano kubera umutekano muke nibo abantu bashyiraho imbwa abarinzi inkuta ndende inzugi ariko abana akavuga ati reka dajyo ntabwo bizabihari kandi bazazanayo ubwiza n'icyubahiro by'amahanga sha muri rwo ntihazinjiramo ikintu gihumanya cyangwa ukora ibizira akabeshya cyetse abanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama ibi bintu twabivuzeho abanditswemo mbese ntihazagire umuntu wongera kuririmba ati mbese nanditswemo ubundi uriya ubu bibaza ntiyanditswemo cyangwa ngo unyandukure ibi ni ibintu byanditswe kera ubundi Imana yanditse abantu muri icyo gitabo ku buryo ntabwo yongera ngo yandike Imana yatwanditsemo itwandika muri Kirisitu
ku buryo hari abantu bumva hari igihe Imana yandukura ikandika no muri ibi bihe, ariko ibyo ni ibintu byarangiye. Imana yanditse rimwe, icyo yanditse iba yaracyanditse. Reka twakira ibibazo n'inyunganizi. Yego. Iminota isigaye. Okay. Abantu umuzuko wacanze cyane. Umva kasi yadushaka indirimbo narimwe kubw'impamvu. Narimwe kuva impamvu bayidushyiramo rwose niba bigukundira. Iba ari ibirimo hari ukuntu inezeza iyi kamere. Okay, twakwakira abantu bake na message nkiya tugataha. Yegereje amaherezo yareba. Naremwe kubw'impamvu wimbaza icyo ndicyo, niba ushaka kukimenya ukibaza uwandemye, agaciro kanjye kabarwa mu maraso, kandi ikiguzi cyanjye n'ukuri ni kinini. Hello? Muraho. Turakumva? Muraho. Turakumva. Mashaka kuvuga reka twakira undi. Kandi cyanteganiriza nikiza n'ukuri, sinabayeho kumanuka, sinabayeho kubw'ingorane. Hello? Oui. Muraho. Ndabashimiye cyane kubw'iyo ndirimbo mushyizemo. Ikiganiro cyo cyancitseho gatoya rwose nahugiranye, ariko Imana ikomeze izongerere. N'Imana ya senta hano mu Nyakabanda. Sawa. W'impimba amazina, kuko kuyanyita ari byo bipfo by'icyo ndicyo, umuzungu mwirabura n'ibindi nk'ibyo, jye mbona ari amahimbano ntarabirenze ibyo. Hello? Muraho? Murakoze cyane. Okay, jera twakwibutsa abantu ko ku wa gatandatu ku itariki 23 tuzahurira ahantu bita kuri Maison de Jeunes. Twashoje tuzasoza ku wa gatanu ninjoro, hanyuma ku wa gatatu mu gitondo duhurire n'abantu kuri Maison de Jeunes kugira ngo habeho gahunda yo kusoza ibyigisho byatangiwe hano. Nibyo. Reka dusome message yeze yashije Gerard, bimeze nka igihe cya ubundi uko kwisi bimeze ngo bamwe barabyemera abandi bakabihakana. Okay, ibintu nge ndabyemera cyane uko ubundi turamutse abantu bose ibyo tuvuga babyemera cyaba ari ikibazo, ariko kuba hari ababihakana bituma bimpa icyizere ko bishobora kuba ari ukuri. Bigi ibintu byemerwa n'abantu bose hari igihe babifite ikibazo. Ijusha n'isi nshya bizaba monde, bizamwa abantu atari abangaba abantu bashya. Hakinongera icyo kintu ntacyo nongeraho. Okay, nanjye ndi umwami kandi nzaba mpari inshuti zanjye. Uyu muntu rwose nubwo utibuze nayo ko uzaba uhari rwose, ariko si wowe uwo nguwo uri n'uriwe muri Kristo yampaye. Uyu batangiye bango yampaye. None se ko mbona Yohana yeretswe intumwa 12 abavuga ko Yuda yarimbutse babikuraye. Yatangiye ati yampaye. Abati yampaye. Umuntu nk'iyo mbona nimero ze rwose numva yampaye. Ngo mwisha ko turi mu ijuru. Iyo tuzajyamo niri ukuri kwanyu turaguhaze, mwashaka mwarekera. Ukuri ni ukw'Imana. Rwose ibyo bintu uvuga ni ukuri ni ukw'Imana, kandi ijuru tuzajyamo turi mu ijuru mu buryo bw'umwuka, ariko muri Kristo si mu buryo bw'umwuka. Sibyo? Niko bimeze. Twe turi ku isi
mbega uko kwizera mbega ubwo butunzi tubutunze mu nzabya zibumba mu yandi magambo tubutunze ko kwizera ariko muri Kristo ni impamo ariko iyo tumara gukurwaho iyi Babuloni zacu zikuweho tuzamenywa rwose tuzamenya rwose nkuko twamenywe rwose sibyo gera nibyo uriya wenda wavuze kiriya kibazo nanamugira indi nama ajye yirinda cyane kuvugira abandi bantu kuko nko kuvuga ngo ukuri kwanyu turaguhaze rwose kuko urugero hari n'abohereza cyangwa wenda bo tuba tuganira n'ubu mu kanya nzi ko hari uri butelefone akavuga ati namaze guhamagara wene yivuge ariko yivugira abantu icyo rero ni ikintu ubundi kitari cyiza kwigira ubundi umuntu ufite uburenganzira bwo kuvugira abandi ni umuntu inama yateranye y'abantu ni Perezida wa Repubulika kuko abatuye ashobora kuvugira abaturage bose b'igihugu umuyobozi w'umujyi uko abayoboye umujyi ubwo nabo mu mujyi nabo avugira ni umuyobozi w'urugo akavugira urugo rwe cyangwa se undi muntu itsinda ry'abantu ritora nubwo nta kindi yaba ashinzwe ariko mu nama akemezwa ati wowe uzatuvugire. Urakoze cyane. Ati muraho n'abatambyi ba Satani mwe umuntu washoboje ni mukomeze. Bibiliya yavuze ko n'abatukana batazajya muri urwo rurembo. Uyu muntu rwose kandi ni kwihana kwe nuko haboneka Imana izika agapfa kandi aratukanye. Uyu muntu rwose icyaha cyo kumujyana igihe no muwe yaranyoreye cyane kuko nibwirije ubutumwa bwiza arantuka antutse Kirisitu yaravuze ngo kandi wita umuntu igicucu wita umuntu igicucu akwiye guhambirwa urusyo noneho hari hano cyaka tukano kuri radio urumva ko we noneho hakoze hasi ariko uriya muntu rwose namubwira ngo atuze nta kibazo natuze n'ubundi uzarimbuka nduguyangwa ariko uhumura ube muri Kristo ararinzwe ntacyo azaba kuko ibyo uvuga byonyine bigaragaza ko uri wa shitani nawe rwose cyane rwose uri wa shitani cyane okay muvugisha ukuri umuzuko wa mbere sigiye Yesu azabagarutse kandi bavuga ko Yesu nagaruka ari umuzuko wa kabiri uriya muntu we bishaka kuba bimutunga ati muvugisha ukuri ntabwo twibeshye Yesu nagaruka ikizaho n'umuzuko wa mbere wa kabiri nako wa kabiri uwa mbere warabaye wabagiye yazukaga igihe yazukaga ni umuzuko wa mbere nkuko igihe yapfaga rwari urupfu rwa mbere ndumva nibyo okay ngo ariko Dawidi Uwiteka asaba kuremwa bushya yavugaga iki ntago cyazo kindi kucyumva ngo Dawidi Uwiteka asaba kuremwa bushya haruguri kucyumva ngo bariko Dawidi Uwiteka asaba kuremwa okay ntago ndi kucyumva ikibazo yaza kugisubiramo wenda akacyandika neza yanditse utayandika ibintu bidasobanutse okay munsobanurire Satani yashutse umuntu ngo gupfa n'umuzapfa byagenze bite namwe ngo nutizera ngo azajya mu ijuru Satani asigaye akora ku mugaragaro ni mu Rwanashyaka Fred ku Muhima okay umuntu niko abyumva ariko ari kucyatubeshyera twigeze tuvuga ko utizera azajya mu ijuru ashwe ntabwo utizera azajya mu ijuru ntabwo bishoboka erega abantu tuba muri Kristo Gerard babayeho kubwo kwizera oya n'abantu oya babesheho no kwizera ku isi burya niko Kristo yabagaho Gerard yaravuga ati ntacyo nkora ntagihawe na data sibyo oya ndumva uriya muntu twamusaba akajya atega amatwi neza ndi kwibwira ko ngaha aho turi ibyo bintu ntitwabivuze se nako tubyemera oya kuko twavuze ba Rwabugiri avuga ko ba Rwabugiri batizeraga Imana none se ndumubwiye ko batizeraga oya niko wabyu abizi rero ibyo yiyumvamo byose siko ari ukuri ntabwo burya ibyo umuntu yiyumvamo byose bivuze ko ari ukuri ntugafate ibyo wiyumvamo shaka tuvuga ba Yosiya na ba Yotamu ntituvuga abami bacu b'u Rwanda ko nabo bazaba bari mu ijuru ntabwo ubundi arusinzi ntabwo bemera ko oya baragutunga abami bo mu buvazu bo mu Bayahudisha we tuvuga nka Yosiya na Yotamu na Salomo Salomo bari kuvuga ati muvuze ibintu bya cyayo uwo twavuze ba Rwabugiri na ba Ruganzu Ndabarasa yagize icyo gikomeye cyane mu Rwanda akahumura rwose humura muramenye abisi ntibazongere kwibyo byigisho kuko we na Gerard byigisho murimo babitinya kubi kuko mukubita hasi yose murakabije okay
ndumva ngo niba nabyiba nta kibazo. Muri aho mwaberamwe nitwa Werarise ndi ibyinza. Ubutumwa bwanyu nibwo butumwa bwiza bw'ukuri bene ngango mu by'umwuka mu bubiki imbehe. Gerard inyweze nimero yawe. Ibyinza ni ahantu nigeze ibyinza ntago mazi. Ibyinza niheze. Erega ubu nararugenze ntukabone imeze gutya ntubone rwubitse ngo ugire ngo ntirwaseye. Nararugenze ndi kuvuga ibintu ntazi ari amagambo y'amatakaraga nka yandi ya Yobu. Ahantu henshi abantu b'ibyinza rwose nahamaze nk'icyumweru nkiri umunyeshuri. Ubundi byinza ni mu bice bya Butarumanuka. Umanuka hafi ya za urabona kuri izari irubona. Uhita ugenda iyo mu byaro ahanyibukije n'abantu bo kuri bizu kugaha. Mugabo rero ararekwa ntashira. So Ikinyarwanda burya ararekwa ntashira. Reka twibutse abantu gusa ko kuri 23 kwa gatandatu kuva 3 za mu gitondo tuzahura kuri Maison de Jeunes. Ahasigaye tubifuriza ijoro ryiza. naremwe kubw'impamvu wimbaza icyo ndicyo niba ushaka kukimenya ukibaza uwandemye agaciro kanjye kabarwa mu maraso kandi ikiguzi cyanjye n'ukuri ni kinini